so. Deka nongere mbakire mu izina rya Yesu Kristo mvuge ngo ubuntu bw'umwami wacu Kristo ubane natwe turi muri iminsi 40 yo gusenga reka umwuka w'Imana akomeze kuvugana nawe turashima Imana yuko Imana yacu ari yo kwizerwa turashima Imana yacu yuko ikomeje kubana natwe mu ijambo ni Imana nziza ni Imana ikomeye tugiye gutangira rero munyemerere duhuza umutima dusenge Imana ivane natwe dusenge Imana ivugane natwe kandi kuri uyu munsi dusoma ijambo ryayo kuri chapitre ya 5 umwuka w'Imana akomeze kugendana natwe Mana yacu turagushimiye uri Imana ikomeye uri Imana ikiranuka muri byose uri Imana yahagurukije Mose mwami Imana atazi kuvuga ari kuravuga ngo mwami Imana uzabana n'akanwa ke uri Imana igibana natwe muri action uri Imana ibana natwe iyo tuvuga uri Imana ibana natwe iyo dutekereza mu izina rya Yesu turi imbere y'amaso yawe kuri uyu munsi wa gatanu mwami Imana dusoma chapitre ya 5 turakwingize kugira ngo uvugane natwe bana natwe mu materaniro bana natwe mu gusenga bana natwe muri byose reka mwuka w'Imana akomeze kutugira neza tugiye kutangira rero turakwingize kugira ngo uvugane n'imitima yacu dusenga turakwingize kugira ngo gutwi kwawe gutegere kumva gusenga kwacu uri Imana ijya yumva ni kwabwiye Mose ngo kandi uri Imana igireba mwami Imana turasenze kugira ngo wumve kandi urebe mwami Imana hejuru y'ibyo mwami Imana unakore kukuri Imana ikora urakoze icyubahiro kigugarukire tuguhaye byose mwami Imana tuguhaye inyigisho y'uyu munsi tuguhaye umwigisha w'uyu munsi tuguhaye indirimbo z'uyu munsi mu izina rya Yesu nguze uganze kandi uyobore icyubahiro kigugarukire mu izina rya Yesu urakoze amen Kiza kwawe kuse gutembe mu mitima yacu gumbiru munu wese mwami amenye kumukunda Ami reka rekugu chiza kwawe kuse gutembe mu mitima gutembe mu mitima yashu gumbi gumbiru munu wese Ugami bwawe buze Ugami bwawe buze Ibyo ushaka byose bibe Binuhembure Imitima yacu Binuhembure Binuhembure Imibiri yacu Imibiri yacu Kize ubwami bwawe buze ubwami bwawe buze ibyo ushaka byose bibe binuhembure imitima yacu binuhembure Subukingo wa mbere
isoko nziza kuri wewe niho nubaki gitandara nzamanira ta surugingo wa mbere isoko nziza uriwe we niho nubakiye iyo ngutabashe mwami iyo ngutabashe uri hafi yanje mukiye chungiza umberu mucho iyo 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 ngutabashe uri hafi yanje mukiye chungiza chumisa we umberu mucho gitandara nzamanira ta uriwe we naronsu kingo konziza kuriwe we niho nubakiye imana yo mwijuru ibaho umugisha abaririmbyi reka mvuge ngo shuti muvandimwe mwene data imana yo mwijuru iguha umugisha kuko wumviye igumugisha kuko wemeye kumva ijambo ry'Imana igumugisha kuko wemeye kubana natwe muri iminsi 40 dusenga igumugisha kuko utasabye ibitangaza kugira ngo ubashe gusenga ahubwo wizeye Imana ikugirire neza Imana igitugirira neza ku munsi wa mbere abantu batangira gusenga ariko Imana igitugirira neza no ku munsi wa nyuma nizere neza yuko kuri uyu munsi imirimo n'ibitangaza birimo gukoreka indwara zikira abadayimoni barimo guhunga harimo kubohoka mu buryo budasanzwe Imana yo mwijuru ibaho umugisha rero uyu munsi rero tugeze ku nyigisho yacu kuri chapitre ya 5 ariko mbere yuko twumva inyigisho nifuje neza kongera kugira ngo dusubirane twongere gusubiramo amagambo yo muri chapitre ya 4 kugira ngo tubashe gusenga twese tuzi icyo dusengera icyo ni kimwe icya kabiri birashoboka yuko waba wacikanwe ntumve iby'ingenzi ariko ndakwinyize muri aka kanya wowe izerane nanjye dusenge kandi Imana yacu irumva gusenga muri chapitre ya 4 twabonye amagambo meza y'Imana kandi twabonye amagambo akomeye Mose titre amagambo iravuga ngo Imana yigisha Mose gukora ibitangaza ihindura inkoni inzoka haleluya Imana yacu twasomye neza yuko yahamagaye Mose nta kindi yamuhamagariye kwari kugira ngo ikure ubwoko bwayo mu gihugu cya Egiputa ariko kugira ngo ntagire gushidikanya iramubwira ngo hejuru ijambo nkubwiye dore ibitangaza bizariherekeza haleluya ariko umwigisha wacu yigisha twabonye neza yuko ibitangaza ni byiza rwose kandi Imana yacu igi bitanga ariko ni ikimenyetso kigaragaza kutizera uyu munsi ndakwinginga kugira ngo kwizera kwawe kuzamuke nubwo Imana yaguha ibimenyetso nubwo Imana yakora ibitangaza ariko ntabari byushyira imbere ahubwo kwizera bari ko kujya imbere haleluya kwizera niko kwatumye Aburahamu abyara umwana Sara abyara umwana byatewe no kwizera reka tugiye gusenga rero dutangira inyigisho yacu kugira ngo kwizera kwacu kuzamuke reka nkubwire mwene data
iyaba twari tuzi imbaraga zo kwizera n'ukuri nta kintu cyatuneshe kwizera kujya guhagurutsa umuntu akabasha guhaguruka mu butware bw'Imana akabasha gukora iby'ibitangaza akabasha gukora iby'ubutware reka rero dusenga tuvuge ngo Mana utwongerere kwizera ikindi tuza gusengera nu kugira ngo Imana amaso yacu ahweze atwereke yuko ibyigi dukoresha cyangwa se ibikoresha ikoresha kugira ngo ibitangaza bikoreke ntago biba kure ntago tubishakira kure ahubwo biba hafi yacu ndakwinginze ngo muri aya masengesho urimo gusoma ijambo ry'Imana uze gukabakaba urebe iruhande rwawe ese haba hari inkone uze gukabakaba urebe iruhande rwawe urebe icy'Imana yakoresha urebe itaranto yawe urebe icy'Imana ifite urebe cyufite ahari Imana yagikoresha ese ufite diplome Imana yayikoresha ese ufite umwuga Imana yayikoresha ese ufite umugabo Imana yamukoresha ese ufite abana Imana yabakoresha kugira ngo bigaragare yuko uri umuntu usenga reka dusenge rero Mana yacu Mana nziza Imana ikomeye Imana ituyaheraho mu ijuru Imana igiduhamagara turi batoya Imana igiduhamagara dukuze Imana igiduhamagara turi mu Egiputa ariko ikadutoranya Mwami Imana turagushimira yuko utabashije kudutoranya ariko twakiranutse ahubwo wadutoranyije niko ijambo ry'Imana ribivuga ngo wadutoranyije tukiri batoya tutarakumenya tukigaragura mu ivata ngurangije uravuga ngo baho ndagushimiye Mwami Imana ngushimiye ku buzima bwa buri muntu wese wavuze ngo baho ndagushimira Mwami Imana ndagushimira ko wavuze ngo tubeho ndagushimira ko wavuze ko tubaho ndagushimira yuko kubaho kwacu bidaterwa n'amafaranga kubaho kwacu bidaterwa n'akazi kubaho kwacu bidaterwa n'amafamiye ahubwo kubaho kwacu biterwa nawe ndagushimiye yuko watuvuze ijambo Mwami Imana ndagushimiye yuko wavuze ijambo kuri mwene data uyu munsi dusenga Mwami Imana twigiye inyigisho kuri munsi wa gatanu kuri chapitre ya gatanu turasenze ngo kwizera kwacu kuzamuka bibiri irambwira ngo tugize kwizera kungana n'akabuto ka sinapi ngo twabwire imisozi ngo igatabwa kure twabwire imisozi ikajya kure kubera yuko twizeye reka Mwami Imana kwizera kwacu kongere kutubera ingabo kwizera kwacu kongere kutubere Mwami Imana umwambaro twambara ku manywa na nijoro senge mwene data Mwami Imana uri hano udafite kwizera umugirire neza urakoze Yesu tugirire neza twambika imbaraga reka ibitangaza n'ibimenyetso bigaragare mu izina rya Yesu twigiye inyigisho ndasenze gumuka wera avugane n'imitima yacu ndasenze gumuka wera agendane natwe urakoze Mana yacu bana natwe mu ijambo bana natwe Mwami Imana twumva uduhe kumva no kumvira kandi ndakwingize muri iri jambo ukora imirimo n'ibitangaza urakoze Yesu icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Sinshidikanya kubitangaza biriho biba. Mwene data ntushidikanye na rimwe. Ntabwo Imana ishobora kurarika abantu nta mpamvu. Ubu uyu munsi rero tugeze ku munsi wa gatanu w'amasengesho yacu umunsi wa gatanu. Nzi neza ko Imana iri gukoresha nkuko mwene data senze iri gukoresha icyo ufite. Iri gukoresha ikiri hafi yawe. Iri wirakoresha ikiri hafi yawe hafi rwose asenze neza aravuze ngo kabakaba uraza kubona Imana ni nziza cyane ndayikunda cyane Imana yabwiye Hagari ngo iriba ryo kuha umwana wawe amazi ntabwo riri kure kandi koko afunguye amaso arebye hirya abona ngira icyo Yesu ashimwe cyane turacyari rero muri operation bohoka kuva muri chapitre ya kane nibukijwe ko nkwiriye kwibutsa wowe ngo ikigendererwa kibi dusoma ntabwo ari Bible study ntabwo ari kwiga ijambo ry'Imana nubwo nabyo birimo ariko ikigendererwa gikuru nuko muri ariya magambo uva muri Egiputa uva mu bubata bwa Satani Imana ikubwira ikakuganiriza Yesu ashimwe cyane ntabwo dutinda rero ijambo ry'Imana iravuga ngo venez et plaidons muze tujinama ariko mwanyegereye tukajinama ngo kandi uhumure n'ibyaha byawe byaba umutuku tukutukutuku ngo ibihindura neza umweru bigasana shereje mwene data nta kinanira imana nta kibaho ikintu cyose kigukomanga ku mutima muri aya masengesho ndakwinginga kandi nawe ubintumwa y'imana ujye ubwira mwene so ujye ubwira mugenzi wawe uti humura
humura niyo byasabite imana irabihindura turasoma rero chapitre ya gatanu turahera ku murongo wa mbere turageza kuri 12 hanyuma tuze gusoma icyo gipande cya hanyuma y'ibyo Mose na Rone baragenda mwabyumvise twabonye muri chapitre ya 4 yuko Uwiteka yababwiye ati ntimugire ikibazo umwe azahinduka uwumva inama y'Imana undi ahinduka kanwa nzabana namwe baranishimana bashima iyo kompanyi umwe n'undi banezezwa no kugendana mu murimo w'Imana baba buzuye imbaraga z'Imana barabyishimira Imana ishimwe cyane baragiye rero babwira Farawo bati batumwe n'Uwiteka bari mu ijwi ry'Uwiteka batuma Farawo bati babwira Farawo bati Uwiteka Imana ya Isirayeli aravuze ngo rekura ubwoko bwanjye bwe bugende bumuziririze umunsi mukuru mu butayu Farawo arababwira ati Uwiteka ninde ngo numvire ndeke abayisirayeli sinzi Uwiteka ntabwo narekura abayisirayeli Donc ibintu muvuga ni sharabia ntabwo numva ibyo muvuga tekereza mwene data tekereza ihangana utekereze wabwiwe n'Imana uhagararanye n'Imana uzi neza y'ukuri muri misiyo y'Imana ikintu uri gukora nubwo wakibona ari gitoya wakibwiwe n'Imana ariko wibwiraga yuko bwa ari iby'Imana biza gucamo none reba mukuri igicapitre ya 5 isobanura neza ikintu kitwa deception par rapport y'Imana yavuze ibyo ubonye bikaba ibindi kandi ari Imana yavuze Yesu aguha umugisha gatatu baramubwira bati Imana y'Abaheburayo sobanukirwa Imana y'Abaheburayo yaratubonekeye none turakwinginze reka tujye mu butayu tugendeyo urugendo rw'iminsi itatu dutambire y'Uwiteka Imana yacu bitambo itadutera ikatwicisha mu giga cyangwa inkota Umwami wa Egiputa arababwira ati Mose na Aroni ndabiyamye Niki gitumye murekesha abo bantu imirimo yabo nimusubire mu buretwa bwanyu nta nubwo mbangiye gusa ahubwo muri abanyakavuyo gatanu kandi Farawo ati dore abantu bo mu gihugu baragwiriye none mubaruhuye uburetwa bwabo kuko uwo munsi Farawo ategeka abakoresha ubwo bwoko uburetwa n'abatware bo muri bo ati ntimwongere guha abantu inganagano zo kubumbisha amatafari nka mbere nibagende bishakira inganagano kandi umubare w'amatafari bari basanzwe babumba bawugumeho mwe kubagabanirizaho na make kuko ari abanebwe mwene data chakarongo ku ijambo abanebwe iyo satani yavuze ngo barokore n'abanebwe birirwa baraho batazi icyo bariho nicyo kiba takisha bati tugende dutambira imana yacu ibitambo abo bagabo bategekwe imirimo irushaho kurushya bayikore be kwita ku magambo y'ibinyoma abakoresha ubwo bwoko uburetwa basohokana n'abatware bo muri bo babwira abantu bati Farawo aravuze ngo ntabaha inganagano nimugende mwishakira inganagano aho mwazibona kuko mutari bugerurirwe umubare mwaciwe na hato nuko abantu bakwizwa mu gihugu cya Egiputa cyose no kwishakira ibitsinsi by'inganagano mu kimbo cy'inganagano kandi aba bakoresha uburetwa babatera umwete bati mumara umubare mwaciwe w'uburetwa bw'iminsi yose nkuko musanzwe mukora abatware bo mu Isirayeli abo abakoresha uburetwa abafarawo bahaye gutwara barakubitwa barababaza bati niki cyatumye mudasohoza umubare mwaciwe ejo nanone ntimwuzuze amatafari nka mbere maze abatware bo mu Isirayeli baragenda batakira Farawo bati niki gitumye tugirira utya abagaragu bawe ntanganagano duhabwa maze bakatubwira ngo tubumba amatafari kandi dore abagaragu bawe turakubitwa ariko abantu bawe nibo urubanza ruriho 17 arababwira ati murabanebwe
nicyo kibavugisha muti tugende dutambire Uwiteka ibitambo mwami wanjye mana yanjye mu izina rya Yesu humugisha iri jambo humekera kuri mwene data mwami Imana ishobora byose turi imbere yawe ngo tubohore utuvane ku ngoyi kuburetwa kugutsikamirwa icyatumye cyose tutavance icyatumye tutabaduka icyatumye tudakomeza urugendo icyatumye mwami tudafite ibyishimo tudafite umunezero ibyacu byibwe ibyacu byatwawe turi imbere yawe muri rijambo ngo tubohore uduhambure dukomeze urugendo kandi tunezerewe kandi tubone insinzi ituruka hera hawe ushimwe uhabwe icyubahiro gira neza unkurikiye wese mu izina rya Yesu amen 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 igipande tuvuze cyangwa se ni chapitre ya gatanu yose irimo ibibintu irimo Mose na Aroni irimo Farao irimo inganagano kubumba amatafari Uwiteka abo nibo bantu b'intervene reka rero mbikubwire bitangiye bite rero bitangiye bavuga bati barahagurutse baragiye bamaze kugenda icyabaye niki nuko bemeranije barishimye mwene data nkiraho ngaho nkubwire suko mutangira urugendo mwemeranya ahuri hose hose icyo ukora cyose urabizi nkunda gutanga urugero iteka rw'urugo ngatanga urugero rw'akazi ngatanga urugero rw'ishuri ngatanga urugero rw'abakorana ngatanga urugero rwo mwitorero ngatanga urugero rw'ahantu hahoraho yewe n'abari mu kibina cyangwa kimina n'ababa muri cooperative suko mutangiye mwemeranya ibyo byonyine nibinaba uzajya uha Imana icyubahiro mutangiye urugo mutangiye akazi mutangiye projet mutangiye urugamba mutangiye ikintu muri kumwe ibyo byonyine iyi etape ujye uyishimira Imana mwene data iyo etape ujye uyishimira Imana mbere yo kurakarira urugo rwawe mbere yo kurakarira imishinga ukora mbere yo kubabara kuri iki mbere yo kubaza Imana mbere yo gutangira banza ushime icyo ufite shima byonyine ko nicyo ngicyo ugifite koko umwana apfa mwiterura shima Imana kubwo urugo yaguhaye shima Imana kubwa ako kazi shima Imana kubwa bamukorana shima Imana kubwa itorero shima Imana kubwaho shima Imana gira umutima ushima Aroni na Mose cyo mbigiraho bari bishimye Aroni na Mose mbigiraho ko bari bishimye bari bishimye buzuye banejejwe nuko icyo bari micyo ni cy'Imana icyo bakora icyo ni cy'Imana c'est très important gutangira urugendo rw'ahanari hose mwumvikana kuko byanze bikunze mu rugendo hashobora kuza ikintu gituma mutari bwumvikane ikibatera giturutse hanze kitari mwebwe hazabaho ikibatera giturutse hanze kitari mwebwe mwene data ndakwinginga mu izina rya Yesu umwuka wera kubwira ibyo byawe nge sinzi byari byo ariko icyo nshobora kukubwira nuko gutangira urugendo ni byiza niyo mpamvu umuhanga w'urugendo akwiriye kwitondera niherezo ryiza kuko ibibatera biturutse hanze Mose na Aroni barumvikanye bafite n'Uwiteka ari nimero ya gatatu ibashyigikiye ariko ibibatera byaturutse hanze ikibatera cya mbere cyabaye nde Farao Satani abantu bimereye neza buzuye umwuka baragiye Satani araza ati ngo mbarekure kuko turi muri operasiyo bahoka bagombaga gukorera Imana babohotse bariya abantu bagombaga kugera ku iterambere babohotse ndagira ngo nkwibutse hari ibintu utageraho uhambiriye hari ibintu utageraho hari ibintu bigukurura amaguru hari ibintu bigukurura imyenda hari ibintu bigukurura amatwi hari bigukurura iki hari ibintu ntushobora kugera kure hari ibintu bikuzitiye niyo mpamvu y'aya masengesho bo barahagurutse rwose bazaho bajye mwene data ibikuzitiye ibikubuza gutambuka ibituma uzengurutse uwo musozi igihe kirekire baragiye buzuye umwuka bagiye imbere ya Farao Satani aravuga ati kwa mbabohore simbabohora rero uzibuke guhera muri chapitre mbere twabonye ko Satani ntava kuturekura Satani ntabwo yishimira kukurekura ngo ukorere Imana ntabwo umunezero we ari wo kukubohora azakomeza kuzirike kuraka akuzirike muri ibi akuzirike hano kuko azi neza ko ahujya ari heza kurushaho uhagaze arabangiye ngo Uwiteka ninde uwo ninde bati ni Imana y'Abaheburayo yaratubonekeye reka da ntacyo byari bimubwiye ibyo ngibyo
twabonye neza ko farawo yaje kubyita iki ngo papa ngo ibyo bintu murabimenye se ngo ibi ni ubunebwe ngo bene ibi babyita iki babyita ubunebwe ngo ni ubunebwe buriho bubavugisha ibiki ngo ni ubunebwe buriho bubavugisha aya magambo satana kaza rero ingambo mwene data iri jambo icyo rishaka kutubwira ukuntu ushobora guhagurukana n'Imana ugasenga Imana ukabuzi ko Imana ihagaze mu bintu yakubwiye ariko ibyo ubona bikaba ibindi sinzi uwo mbwira Imana muri kumwe urabyizera ariko buri munsi ibyo ubona bitandukanye n'ibyo Imana yavuze buri munsi bikugeraho bitandukanye n'ibyo Imana yavuze ese icyo gihugirute Mose na Aroni barashobewe nibwira ko bicaye bagakora inama nijoro bakarara basenga bakavuga bati so Uwiteka watuvugishije Mose nibwira ko yasubiye inyuma ariko se ni ukuvuga ngo no muri cya gihuru narigirishije Mose nibwira ko yicaye akavuga ati ubuse birashaka kuvuga ko nibwira ko yihannye icyaha cyo kwica umunyegiputa nibwira ko yibajije agasubiza inyuma akavuga ati no Uwiteka yaramvugishije je suis sûr Imana yarambwiye ndabizi neza Imana iri kumwe nanjye ndabizi neza none se ibi bintu mpura navyo nibiki mwene data haleluya nzi neza ko ndiho nkubwira guhura n'ibintu bidafite aho bihuriye n'iby'Imana yakubwiye kubonesha amaso ibintu bidahuye n'iby'Imana yakubwiye kandi wahamagawe kandi ibyo bintu Imana birimo ko kazi Imana ikarimo ibyo bintu Imana birimo ijambo ry'Imana rikakubwira ngo iki rero ngo hari bazaterana ariko sije uzabo bateranije Yesu ashimwe farawo aranangira ko Uwiteka yari yabwiye atereka zanangira turaza kubibona noneho icyakurikiye ni iki ucyumve ni iki ngiki baragiye arabangiye arangije satani agwiza umuruho aravuga ati noneho amatafari nibyo mwakoraga murakomeza uburetwa simbuvanaho gutsikamirwa ntabwo murekurwa nta nubwo mujya gutambira imana yanyu ahubwo ngiye kubongerera iki ngiye kubongerera ibihano mbese labeur ibe plus dur akazi mukora mubabazwe noneho hejuru ko mwakoraga amatafari mugiye no gushaka ibyo kuyakoresha inganagano ni ibyatsi by'ingano ibyatsi byumye by'ingano nka kumwe ingano zavuyemo bya bintu bisigara noneho biriya bintu hari igihe bikora amatafari inahangaha ho nigeze kubona hari izine ibikoresha ibintu bimeze nk'imbaho zubaka amazu rwose birakora mu bindi bihugu ho hari n'igihe babiha inka zikabirye noneho arababwira ngo hejuru y'amatafari mwakoraga murajya no kuba ari mwebwe mubishaka mwene data ibaza ibyo bintu kurushywa bigezaho satana akakurushya bigezaho akakurushya ngo ya hejuru yuko wakoraga aya mafaranga hejuru yuko wagiraga ugiye kongererwa ibi wongererwe n'aka kazi uzajya ukora n'ibi kandi umushahara utiyongereye umushahara ntiwiyongereye ahubwo wongerewe imirimo umushahara ntiwiyongereye kandi uzi neza yuko ukora ibyo ukora bibatunze ibyo ukora aho hantu birabatunze mwene data sinzi uwo mbwira aba bantu barababara twigiye hepfo rero baje kubwira farawo bati niki gituma tubabaza niki gituma noneho nabo ubwabo bajya imbere ya farawo ariko bababajwe bakubiswe bajya imbere ya farawo ati turazira iki niki gituma uhinduye ibintu niki bitubabaje hagati aho farawo yarababwiye ngo muri lazy muri abanebwe mwene data reka nkwibutse uzi ko burya umuntu utazi inzira y'abarokore umuntu utazi ibyo twizera n'Imana yacu wese azakubwira ko abarokore ni abanebwe nta gahunda bagira ntibazi icyo bashaka iyo babuze icyo bakora bajya mu masengesho n'ubunebwe nuko badafite icyo bakora mwene data jya wihangana wowe ubwawe uzi neza ko atari ubunebwe wowe ubwawe uzi neza ko gusenga no kugira umunsi w'Imana no kugira ibihe byawe n'Imana utisha indi mirimo cakarongo utisha indi mirimo utegekwa utafite ibintu wiciye aho bagukoresha no murimo mwiza w'Imana Imana niyo dukuraho imbaraga ijambo ry'Imana riravuga ngo uri mumara kurya mugahaga ntimuzibagirwa uwabahaye uramenye kurya ugahaga ibintu bigacamo ntibizatume wibagirwa ko uguha imbaraga uguha ubushobozi uguha ubwenge ari Uwiteka ariko abanyesi abatazi Imana bazagira ngo tuba twabuze icyo dukora
tuba twabuze icyo dukora n'ubunebwe ubwo rero ntabwo byatangiye ubu ngubu satani nuko kuva kera farao yavugaga ngo ubunebwe noneho yataka mose na roni ntasoni mbarekurira aba bantu reka dukomeze kuri cumi n'umunani tumanuke wumve ahasigayeho ni na hatoya ariko ndagira ngo ujye wihangana gusenga kwawe iyo kutumvizwe kujya kuramya imana kwawe iyo gusuzuguwe iyo kuvuga imana bikandagiwe jya wihangana hari imana izaseruka ibi bireba nayo cumi n'umunani nuko none nimugende mukore kuko ari ntanganagano muzahabwa ariko muzajye mwuzuza umubare w'amatafari mukomeze nyine mutyo cumi n'icyenda abatware bo mu Bisirayeli bamenye yuko babonye ishyano kuko babwiwe ko batazica umubare w'amatafari babumba ho namake namuke w'uburetwa bwabo bw'iminsi yose bavuye kwa farao bahura na Mose na Aroni bahagaze mu nzira sasa aho rero habaye urundi rubanza barababwira bati uwiteka barebye abacira urubanza kuko mutumye farao n'abagaragu be batwanga urunuka mukabaha inkota yo kutwica Mose asubira ku Uwiteka aramubaza ati mwami niki gitumye ugirira nabi ubwo bwoko niki cyaguteye kuntuma Daboro nanjye nkubaze kuko uhereye aho nagiriye kwa farao nkavugana nawe mu izina ryawe agirira nabo ubwo bwoko nawe ntacyo wabakijije nawe nta kintu wigeze ubakiza na gito imana yacu idufashe cyane ndifuza bene data kugira ngo mbabwire icyo gipande bagiye bahura na Mose na Aroni unyumvire iyo satani yateye urugo rwawe iyo satani yateye akazi kawe iyo satani yabateye muri departement mukoramo iyo satani yabateye muwo mukorana muri team imwe iyo satani yateye abantu iyo satani yateye abantu iteka ikizakubwira ahantu satani ari ahantu yakoze kakantu kagatenda jyakora mwene data nuko abantu bakora nka Adamu na Eva abantu bitana ba mwana Adamu ati n'uyu mugore umugore ati n'inzoka abantu bose bivanaho ikibazo buri muntu nta muntu ubushaka kwireba ahubwo umuntu areba undi agomba gushaka uwo yakiza mwene data muri operasiyo bohoka mbabarira utekereza mbere yo kugira ngo utekereze abandi mbere yo kwihutira iteka gutekereza ko amahoro yawe yatwawe n'abandi wakabaye uteye imbere hari abandi tuza gato tuze turebe aho bigana bati Mose na Aroni ibi bibazo ni mwebwe kuko umuntu nuko yabaye agomba kubona uwarega aka kaga turimo aka gahinda ndimo ibi bibazo mbamo ni kanaka kababinteye ugira ngo kanaka na ubusimba ngeze kure sibo banyatse umugisha sibo batumye nsitara sibo batumye nkomereka sibo batumye mwene data nongere nkubwira ikintu muri yibohoka kabone nubwo Yesu yaravuze ngo bisitaza ntibizabura ibibabaza umutima ntibizabura ariko uzi ko atari impamvu yo kugira ngo uhagarare hazaza imbaraga z'Imana hamwe no kubireba hamwe no gutakira Imana hamwe no kuyibwira izisharije icyo kibazo bararega nimutekereze bararega Mose na Aroni mukuri nimumbarire mumbwire buriya Mose na Aroni bagize bate Mose na Aroni bari ku bintu Imana yabatumye muri bya bintu batumwe barahindukiriwe nabo bararezwe mwene data nawe nkubwira iby'umuhamagaro naho Imana igutuma ndakubwira ukuri Imana yari izi neza ko izabana na Mose na Aroni ntiyabeshyaga kuko abantu bateye hejuru kandi abantu babuze uko bagira none se farao abamereye nabi babuze uwo barega kuko bagiye kwa farao ntabumva abo barega ni abatumye ngo situasiyo imera gutyo kuri bo ntibazi Imana kuri bo ntabwo bazi iyo mana ya Isirayeli icyo bazi ni Mose na Aroni nibo batugize batyo ubu dupfuye nibo kandi ubwo Mose na Aroni bagiye imbere y'Uwiteka nabo bavuga batari ko harya iki kandi koko bagiyeyo mwene data ndagira ngo nkubwire none waba urega utariho urubanza none mu bibazo uhura nabyo mu bibazo ubona watunga urutoki umugore wawe nawe agutunga urutoki satana akishima ati nabacanze ni iki nashakaga kuko buri wese ariho ashaka uwarega none nahuba n'ahantu satana ahora ashaka ko abantu barega bene data umwuka wo kurega ni uwa satani satan s'appelle l'accusateur ni umurezi
umwuka wo kurega umwuka wo complaininga ni satani ahora shakisha ko abacanga hagomba kubaho ko urarega umugabo umugabo ararega umugore abana bararega ababyeyi nuko kurega kugira ngo birangize bizabaye induru ukizwe mu izina rya Yesu reba ku mana Mose rero na Aroni bamaze kujya bati cyo bajya kubaza Uwiteka nabo bati mana ubu ibi bintu dukoreye ni ibiki bariya abantu kuva umunsi wabadutumyeho uzi ko situation yabo yabaye wose mwene data ngiye kukubwira wari wasengera umuntu cyangwa ubwa usenga situation ikaba mbi kurusha uko yariri ibingibi nzi ko benshi mubizi situation ikagenda ikaba mbi kandi uriho urayisengera urizeye urasengera umuntu ahubwo aho yakabaye mwiza akaba mubi ntega amatwi nkubwira ibanga mwene data nubona situation ibaye mbi ubwira ari Imana umusengera ari Imana umutakambiraho ari Imana cyangwa nawe ubwawe situation yawe ndakubwiza ukuri ibintu iyo bijya gushya birashyuha Imana igituma ibintu bitwikururwa Imana ijya gukiza abantu Imana ijya gukiza abana b'abantu itwikurura ingeso zabo yambika ubusa ingeso zabo yambika ubusa imico yacu ikayishyira habona kugira ngo iduhure umwanya wo kwihana kugira ngo idushoboze kuvuga ngo reka ndebe neza iyi situation noneho Imana irakubona ikakwereka nawe ukomeze cyangwa igafasha wa muntu kuba mubi kurushaho bituma yireba kurushaho bien sûr yarushaka gukira bituma yireba uko nguko niko Imana yagiraga bariya rero byabaye bibi Mose ajya kubaza Uwiteka atuzi ko kuva wantuma byabaye bibi babongereye amatafari yabaye yayandi inganagaro barazitwara kandi bagomba gukora umubyizi ugomba kuba wawundi kandi aribo basohotse bagiye no gushaka inganagano uribaza kuva dutumye nibyo kandi waratubwiye ngo tuzabana nawe mwene data nuzajya usenga ubwira Imana jya uyibutsa ibyo mwavuganye haleluya jya uyibutsa ibintu yakubwiye jya uyibutsa ibintu yiziho jya uyibutsa ibintu mwagendanyemo jya uyibutsa utari ko uyobewe ko ese ibi byo suku none se ntuvuga utya none se ntiwabanye na kana kagurutya mwami niki aho ngaho iraza ikakubwira icyo wica ikakubwira kwihangana ikakubwira gutegereza ikakubwira mwene data ntukicire urubanza rero ngo bari wowe utera nurangiza maze iminsi guhera ku wa mbere mbwira abafata amavarisi bakava akaza kagasohokamo ishuri akarireka ibintu byose buryo umwana w'umuntu abangukira vuba guhindura tubangukira vuba guhindura Imana itigeze itubwira guhindura ntugahindura ibintu ariko hari n'igihe tubihindura mu mutima hagarara rero Imana ikubohore ikubwire Mose agiye gutaka rero Uwiteka nyine arareba arasanga nyine baramureze barangije bari guwiteka sasa kuko umwana w'umuntu agomba kugira uwarega ngo urabona si wowe ntiwadutumye kuva dutumye urabona ibyabaye none ubu ngubu uragira ngo tugire dute reba ukuntu farawo atugize Imana idufashe cyane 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 bene data gukomplaininga cyangwa kurega Imana nta solution ibamo ntukarega Imana jibwira uti nsobanurira iyi chapitre rero yatubwiraga iki iyi chapitre yatubwiraga ngo hari igihe ugendana n'Imana ugasenga ugasoma bibiliya ukiyiriza ugatanga amaturo ukajya mu rusengero ugakora vraiment ibintu wumva uzukwiriye ariko resultat ntizise n'umuntu ugendana n'Imana mwene data ntega amatwi nkubwire iyi chapitre ni kivuga wahagurukanye n'Imana wemeranije n'Imana uriho urakora ibyo yakubwiye uragenda pazapa n'ibindi bintu zibyiza bikwiriye urabikora njyewe nongeraho iteka ngo ibyaha byo mu mutima n'ibyaha byo mu mutima ugenda ubyihana yes n'ibyaha byo mu mutima ujye ubyihana ariko bikanga ibyo ureba hanze inyishu ntise n'ibyo ukora inyishu ntise na yamana bohoka mu izina rya Yesu dore icyo Imana ibishaka kukwigisha mu bikugeraho ndangije nkubwira ibi ngibi mu bintu bikugeraho mwene data hari ibintu bitatu hari ahantu mu buzima bwawe ububabara waba ubabara ariko ukabona uri disappointed kandi uriho urababara hari ahantu mu buzima bwawe wirirwa ubaza Imana ngo mana ngo kuki kuki ibi ngibi kuki
ko nagendanye nawe kuki kuki yawe icyakabiri ese birashoboka ko perspective yawe ya situation yawe uburyo utekereza kwiza guhinduka atari ukwirirwa uvuga kuki kuki ahubwo hagarika kuvuga kuki no gutumbira kuki utangire kuvuga ngo mana niki nshobora kwiga muri situation niki kintu uri bushaka kunyira mwene data hoho ndahaca karongo kanini urabizi twihutira kubaza imana ngo kuki ibi byangezeho kuki ibi bidakunda kuki nasenze kuki nako ariko mbabari rubaze ni imana niki kintu uri bushaka ko niga yesa ashimwe cyane akanyuma ese waruzi ko mu mubabaro wawe imana ishobora kunyuramo kugira ngo ikwereke uwo uri we wowe ikwigishe nayo ubwayo uko imeze rero muri byose menye uri we muri byose ndakwinginga saba imana ikubwire uri we mu rugendo ikubwire kuri umunyabwobe ikubwire kushidikanya ikubwire ko uregana ikubwire ko witotomba ikubwire ko utayizera ikubwire ngo kuki utizera ko nzabikora winchira inzira reka ikubwire nawe uri we de reka ikwere ku bugari bwayo kuko ibyo wibwira si byo yibwira yesa kugirira neza ndagusaba ngo uyu munsi uhweze ureke imana ikubwire mu byo yagutumye mu byo mugendanyemo reke kwereke ubuhanga bwayo ndahamya neza ku Imana igiye kutwiyereka birenze uko twatekerezaga mwene data komeza ushikame ugendane nayo ukora ibyo gukiranuka ukora ibyo kwizerwa nasigaye wirebere izaca inzira udatekereza kandi izagukoresha kandi izakoresha inzira utibaza kandi izagutangaza bibe bityo mu izina rya Yesu umwami Imana igira neza ngushimiye umuntu wese wumvise ijambo jya mu buzima mwami hagarika mwami aba complaining mwami Yesu Kristo ahubwo bakubaze neza bakubaze bakwizeye bagusange nk'umubyeyi bakubwire bakwizeye mwami Imana Farawo yaravuze ngo uwiteka ninde ni igitangaza ko Satani yaturunguruka gasanga natwe turavuga Imana tutazi mana ndasenga nguhishure mwene data ubugari bwawe ubumana bwawe mwami Imana urenze ibyo twibwira urenze inzira zacu urenze agahinda kacu urenze ibibazo byacu ubikorere mwene data hejuru y'ibyo byose ndasenga ngo duhe kwizera kwizera kutanyeganyega kwizera kushoboye kwizera kutari wahindura ijambo watubwiye kwizera kuri nyuma y'amagambo yawe kandi mwami uko ushaka uko wabohoya aba Isiraeli uko mwami ubu wari mu nzira zo kubabohora mbwirira mwene data ngo uri mu nzira yuko mubohora et pour de bon ukamubohora neza ku ngoyi yose mu izina rya Yesu ndagushimye icyubahiro n'ikuzo bikomeze bibi byawe mu izina rya Yesu uvuge ngo amen ahuri amen amen Amen, amen, amen. Imana ishimwe cyane ku bw'ijambo. Imana ishimwe ku bw'ubusobanuro kuri iki gice cya gatanu. Imana mwijuru habwe icyubahiro. Dusoza rero nifuje yuko dufata akanya gato yako gusenga. Hari iki Imana yavuganye n'umutima wawe? Hari iki Imana yavuganye n'umutima wanjye? Ariko kuri iyi chapitre tubona urugendo rwa Mose rutangira. Kubera yuko nibwo yinjiye mu rugo kwa Farawo, nibwo yatangiye kuvuga ibyo Imana yamubwiye natwe birashoboka neza yuko hari ibyo Imana yari yavuganye natwe birashoboka yuko hari ibyo Imana yari yaraduhamagariye ariko uyu munsi birashoboka yuko twakongera tugatangira urugendo birashoboka yuko twakongera tugatangira urugendo kandi Imana yiteguye kubana natwe kenshi buri gihe tujya dusuzugura ijwi ry'Imana twarangiza kubera yuko turisuzuguye igihe kirekire tukwibwira yuko Imana itagendana natwe oya Imana yagendana natwe ikigihe cya kabiri tugiye gusengera no kugira ngo muri urugendo tugiye turimo gutangira muri urugendo turimo kugenda Imana ikureho confusion yariyo yose Imana ikureho umwuka wo kuduhagarara imbere nta kindi Farawo yarabereyeho kwari uguca intege Mose na Aaron kwari uguca intege Isiraeli kugira ngo bimenyekane yuko bidashoboka ariko ku mana birashoboka reka rero dusenge hanyuma wizerane nanjye kandi Imana yo mwijuru irakora ibitangaza mana yacu Imana ikomeye kandi Imana ikiranuka ngushimiye yuko ijambo ryawe ari ukuri ngushimiye yuko ijambo ryawe ari ubuzima
mwami mana Mose ahaguruka ajya kureba farao we mu bitekerezo yumvaga yuko ari buvuge rimwe cyarangiza bigakoreka farao akemera akarekura ubwoko bw'Imana ariko tumaze gusoma iki gice bigaragaye yuko byarushijeho kuba bibi cyane ndetse kurusha n'ibya mbere bituma n'Abisirayeli batangira gutekereza nabi kuri Mose na Aaron ko aribo babateja ko kaga mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo mwami Imana ubwo duhagurutsa ubwo turi muri aya masengesho mwami Imana uturemere ibihe byiza ntago twifuza ko biba bibi cyane ahubwo turifuza ubutsinzi turifuza ubutsinzi muri Kristo Yesu turifuza ubutsinzi mu mago yacu turifuza ubutsinzi mu kazi kacu turifuza ubutsinzi muri business yacu mu izina rya Yesu turasenze mwami Imana ngo umwuka w'ubutsinzi aganze Yesu niwe wavuganye natwe Yesu niwe wavuganye natwe kuzabana natwe kuzabana natwe imvurigwa kuzabana natwe izuba rigwa kuzabana natwe mu butayo kuzabana natwe mu migisha ngwino mwami Imana ugaragare ngwino mwami Imana wiheshe icyubahiro ngwino hagarare hejuru byose ngwinube controle ya buri kimwe cyose mu izina rya Yesu turasenze mwami Imana ngongere tugirire neza dusenge umutima wese wumvise ijambo mwami Imana aho ibintu byahagarariye kuri buri muntu wese ntago tuhazi ariko icyo tuzi ni kimwe niyo utegetse biraba mwami Imana tegeka ku buzima bwa buri muntu wese tegeka kuri buri muntu wese mwami Imana tegeka mu izina rya Yesu uko Mose yari afite ubutware n'ubushobozi bwo gutegeka mwami Imana kugira ngo Abisirayeli bave mu gihugu cya Egiputa natwe turavuze ngo mwami Imana ongera utegeka mu izina rya Yesu ongera utegeka mwami Imana ongera usuka ijambo rirema ongera usuka ijambo rikora ongera usuka ijambo ridukura mu bya mbere tujya mu byo duteganyiriza mwami Imana urakoze Kristo habwe ubahiro tugushimiye kubwo iki gice tugushimiye umwuka wera uri hejuru y'iri jambo tugushimiye imbaraga zo kubohora no gutsinda tugushimiye imbaraga zo kumva umugambi wawe utangaje tugushimiye imbaraga zituma tumenya yuko mwami Imana icyo waduhamagariye no kugira ngo mwami Imana tuzajye mu gihugu cyo mu ijuru urakoze Yesu urakoze kukuri Imana muri byose humugisha ijambo umugisha waduhaye ijambo umugisha buri muntu wese mwami Imana wabaye muri iki gice mugire neza icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu amen murakoze turiringira neza yuko Imana ikomeje gukora imirimo n'ibitangaza ndakwingize mwene data ntucikanwe ukomeze gusenga ahuri wiherereye kandi icyatumuva mu mwuka cyose uvuge ngo mu izina rya Yesu ntago ngishaka Imana yo mwijuru ibaho umugisha Imana yo mwijuru ibagirire neza kandi Imana yo mwijuru ibaho umugisha utangaje ngewe sinabona ibyo nagusabira ngewe ntago nakumva ibyo ukeneye ariko ndavuze ngo Imana yo mwijuru iri yigihemba iguhembe mu izina rya Yesu ikugirire neza mu izina rya Yesu urakoze kandi wakoze neza kumva ubutumwa Imana yo mwijuru kugirire neza amen